Amahoro Manyura. Komera gatuza. Amahoro Manyura. Komera. Muri kumva? Komera gatuza. Amahoro, amahoro. Komera, komera. Amahoro. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi mwana. Simwa, wabuze mwubaga hemwe? Ah, niyo mu byaro. Nkahagana. Ah, niyo iwanje gusa. Uragenda urabura pe, urabura burundu. Inzara yaradufashe ntiware. Yampaye inka bitewe n'ibiki kandi? Aha, akazi karabuze. Ah, njyewe. None se wowe uracakora ka kazi ka mbere ka kera? Eh, nsigaye ndicururiza amatungo, nawe nakora iki? None se ko nari mfite agatungo nshaka kukakugurisha? Oh, wampaye inka y'igisubizo. Waba ukoze. Naba nantumbuye. Ndarifite. None ubwo twabonana gute kugira uringezeho? Dore rero, dore ubu ngubu ngiye no ruguru mu mashamba. Yego. Ariko akanya nakabona mu gitondo ubaye uriyo nakakuzanira. Mucakare mu maseke, urumva? Uzinduke ndaja mu byangawe, urumva? Niho ndaja gushaka amatungo. Ubwo bisabe kugira mu gitondo ca kare kare ube wagezeyo. Rwose. Ubwo urazinduka. Wa mugabo waho abagabo basezeraniye niho bagira gute? Niho bahurira. Urakoze mboneza. Urakoze Manyurane, maze rero ntumpemukire nyabuna. Rwose waba unambyaye nkeneye amafaranga rwose. Sawa. None ko atunga itungo ngo rizamugoboke, nawe uze kungoboka. Baramuka batakuguze ndaguhamba, ndaguhambaye niba batakuguze. Baramuka batakuguze, umuntu atunga itungo ngo rizamugoboke. Baramuka batakuguze ndaguhambaye, ndagusiga. Niba araha, niba ataraha, ntaba arahara, nahara, ntaba arahara. Ndabona ese ahantu bagura amatungo ntihaba hari ibimenyetso ra? Ikimenyetso kiri hehe koko? Haba hariho kwa Gatuza ra? Ariko ntago ari aha, ntago ari aha pe, ntago yaba ari aha. Ubanza ari aha ngaha, kambe gusize hano nje kumubyutsa. Baramuka batakuguze ndaguhambayo, ndaguhambayo, sinagusubizayo nje ntiwakongera kunkandagirira mu rugo. Ubu aracariyo ra? Waramutse, waramutse. Ko narinze, ko nari rya tungo. Muraho Manyura. Yego. Ni amahoro nshuti y'igihugu. Ni amahoro, ni amahoro. Warizanye? Narizanye pe. Urakabyabagarika, nta muntu uhemukaga nkawe. Oya, Umva, none rero kandi niyemwe riri hariya ku irembo. Tugende turirebe. Narizanye pe. Tugende turirebe. Nshuti yawe igihango. Oya, no naguhemukiye. Bati nanjye none nakwanga kugura itungo ryawe. Nzirikana ibihe. Dore ngiri. Ariko ubaga umusega, ubaga iki? Dore si itungo twavuganye ko ngomba kukuzanira itungo. Hanyuma sinagutumye imbwa izi misega ko sibi n'ibi. Ikibazo si kibaye imbwa kandi. None ko nagutumye itungo se, ncuruzaga intama, ncuruzaga inka, wari wabona ndi gucuruza imbwa? Iri naryo ni itungo riba mu rugo. Mbese ahantu yaba mu rugo y'amatungo. Dore rwose, dore ngiri. Ha, yemwe ni ryiza pe. Iri bazarigura mu ya mbere. Siwavuze ngo ni mu byanga buzayirishanara. Dore ngiri. Ariko uri umusega, ntunyegereze icyo kintu. Urumva? Ntabwo nshaka kugura iryo tungo. Iryo si ni itungo, ni imbwa. Ariko se wa mugabo we, ko twasezera, vayo. Ariko si warekamo. Twasezeranye yuko nzakuzanira itungo kwa ngiri. Oya, risubiza ntundagura iryo tungo. Ni imbwa ngo ni itungo. Oya, iri tungo ryanje ni ribi koko. Reba nawe. Rusibuze ntundagura imbwa. Nanjye sinkirisubijeyo, kandi rishire hano ku irembo ryawe, nzaza kuri uzaza kurikura hano nuko umpaye amafaranga. Nzaza kurikura hano ari uko umpaye amafaranga. Kandi nuko mbigenje, ndanigendeye, cyangwa ureke twumvikane wa mugabo we.